Yes, reka bashimye kandi bayikaze nshuti akundwa wa Rwanda Media mwese dukomeje kubana amakuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye bikunze utambuka hano kuri Rwanda Media. Ndagurutse kujya tuba amakuru agiye atandukanye no kuvugwa mu mikino by'umwihariko tugiye kwa tugaruka muri equipe ya EPR Football Club, tunagaruka muri equipe nationale Amavubi. Nayo makuru nayo makipe abiri arimo gucaracara muri equipe ya EPR Football Club nyine no muri equipe nationale Amavubi tugiye kwa twibandamo cyane. Ni team news muri equipe ya EPR Football Club bakomeje imyitozo ariko umutoza Darikonovic ntawuhari hakomeje kugenda hakoresha imyitozo umutozo wa fitness ndetse n'umutoza wongirije Darikonovic ntawuhari. Turaza kwa tugaruka ku by'umutoza Darikonovic ibyo ashaka ndetse n'intego ze muri rusange muri ino minsi dore yuko ibintu bikomeje kugenda bigorana. Tugiye kwa tugaruka rero muri equipe ya National Amavubi turagarukamo tubabwire ngo byifashe bite nyuma gutsindwa na Nigeria. Uyu munsi bakoze imyitozo gitondo ya physique none ikigora bakora imyitozo ya tactique nyine bakora kuri baro biga uburyo bagomba kuzakina na Lesotho kuri uyu wa kabiri. Umusibo nejo bundi kwa kabiri bakabaregera mu kibuga bakina n'ikipe ya Lesotho kuri stade Amahoro. N'umukino badafite impamvu nimwe yo kutakaza, ari umukino umwe w'ingenzi ukomeye gose w'Amavubi utagomba kuzagaragara kuri uriya mukino. Ubwo nabyo tuzaza ko tubagarukaho muri rusange mbasaba kugira ngo mube hafi kandi mu nkundire muze tube turi kumwe hano kuri Rwanda Media tubane muri uno mwanya muri kiganiro. Ndabizi yuko muri muze kwa mwaryoherwa byinshi mushaka kumenya kuri equipe ya EPR Football Club, byinshi mushaka kumenya kuri equipe nationale Amavubi muraza kumenyera muri kiganiro. Cyo ngusaba kanda subscribe maze dukomeze kwana mu buryo bugiye butandukanye, kanda like, kanda kunzogera maze umunuke muri comment mutubwire se kwa Darikonovic nk'abakunzi ba EPR Football Club kwa Darikonovic atari gukoresha imyitozo murimo murabyakira mute. Amakuru mo kuvugwa yuko uyu mutoza yamaze kuba yagenda adaseze, yamaze gutoroka equipe ya EPR Football Club. Mbese birimo biremezwa yuko ari byo ese umwanzuro wabyo ni ibihe turaza kuba tubibagezaho gatanu ku kandi. Noneho manuka muri comment nyine mutubwire ese Amavubi mwiteguye yuko ashobora kuzatsinda Lesotho muri rusange nk'abanyarwanda. Mumanuke muri comment tuganire turebe ngo ibintu byifashe bite muri equipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu. Reka nihute gose, reka nihute kugira ngo twibanire muri uyu mwanya. Reka dusesengure twitereke muri uno mwanya maze turebe ngo muri Nyamukandagira byifashe bite. Reka tuba turajye muri equipe nationale Amavubi y'abanyarwanda uti byifashe bite. Uyu munsi murabona yuko gose uyu munsi equipe nationale Amavubi yakomeje imyitozo. Umukino bamaze kuwutakaza nyine byararangiye umukino wa Nigeria, kandi koko Nigeria gutsinda Amavubi nta gatangaza karimo. Umukino rero wamaze kuba urangira, ubu ngubu barimo gutegura umukino wa Lesotho. Uyu munsi mu gitondo ubona yuko physique bayikoze bya danger, bagiye muri gym ubona yuko bameze neza. Ubwo rero bakoze ndetse uyu munsi ikigora banakora nyine banakora imyitozo yo gukora kuri baro, bakora tactique, bakora n'imibare y'uburyo bagomba kuba bakina n'ikipe ya Lesotho muri rusange. Reka tubabwire yuko rero uwo bita Jaramberi Gatare gose no munyamakuru wakundishije abantu benshi uyu mwuga w'itangazamakuru ndetse wakundishije abantu benshi football imikino. Ubwo rero uyu tukaba makuru dufite tukaba ubungubu akaba yamaze kuba yitaba Imana gose aho yaguye mu gihugu cy'Ubuhinde aho yaragiye kwivuza. Ubwo muri rusange rero katumwifurize ngo Imana imutuza yeza kandi agire iruhuko ridashira muri rusange nk'uko abanyarwanda babivuga. Rero reka dukomeze cyane twihuta n'umukino ikipe nationale Amavubi ya Lesotho ishaka kugira ngo izatsinde, kugira ngo ikomeze nayo kuzamura urwego ndetse no gukomeza kumenyerera muri rushanwa ndetse no gukomeza kuzamurira icyizere abakunzi b'Amavubi, kubera ko bamaze iminsi bafite ikipe yabo icyizere. Ku munsi
wa gatanu ku munsi w'ejo rwose ekipe nationale Amavubi yari ishyigikiwe dore yuko stade yari yuzuye abafana ariko bikarangira igaritswe n'ikipe ya Nigeria muri rusange. Kuigarikwa na Nigeria nta gatangaza karimo rwose, ahubwo kaba gatangaza yuko Lesotho nayo yazi kagarika u Rwanda, kandi u Rwanda rwaratsindiye Lesotho iwayo, rwaratsindiye rwose muri ntago ari iwayo. Lesotho nta kibuga yari ifite cyo gukiniraho, ariko umukino Lesotho yakiye u Rwanda nta bafana bari bahari. Ubwo rero b'Amavubi, ubwo rero urumva neza yuko u Rwanda rwitwaye neza, ariko i Kigali baze Lesotho ije ikaba ihagama Amavubi cyaba ari ikibazo. Ubwo rero Amavubi aracyafite urugamba rukomeye cyane, umutoza Adela Murusha aracyafite umukoro ukomeye cyane wo kugira ngo akonveke abanyarwanda, kubera yuko bita Thompson Frank Spitler ntago yagatsindiwe kuri stade Amahoro kuva yagera muri equipe nationale Amavubi keretse umukino umwe wa Libya bamutsinze igitego kimwe ku busa, ariko ni Nigeria twa turimo gukina ku munsi w'ejo nayo ntiyigeze imutsindira kuri stade Amahoro muri rusange. Reka tubabwire yuko rero update mu Mavubi wo bita kapiteni Bizimana Djihad atazagaragara ku mukino wa Lesotho. Ni umukinnyi ukomeye cyane wa equipe nationale Amavubi, murabizi yuko ku munsi wo kuwa gatanu yahawe ikarita y'umuhondo, amaze kugira amakarita agera kuri 2. Ubwo rero ntago azakina uyu mukino, byamaze kuba byemezwa muri rusange. Kapiteni w'ikipe y'u Rwanda Amavubi ntago azagaragara ku mukino u Rwanda ruzaba rwakiriyemo Lesotho muri rusange. Urabona iki kibazo kidashobora, iyi mpinduka idashobora kuba yagira ikibazo ku Mavubi. Ese urabona Djihad ari uhe musimbura mwiza ukwiye kuba wamusimbura? Urabona Ruboneka ari umukinnyi mwiza ubona yasimbura Djihad Bizimana? Ese hazaba hakina nde kuri mwanya wa Djihad Bizimana? Ninde uzaba umusimbura muri rusange? Reka rero dutegereze turebe tactique z'umutoza nibyo arimo gutegura, turebe ngo bizaba byifashe bite muri rusange. Reka twinjire rero muri equipe ya EPR Football Club, reka twinjire muri Nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu. Ni ikipe y'ingabo z'igihugu, ni ikipe irimo makuru akomeye cyane muri no minsi, na ikipe yatangiye imyitozo, yasubukuye imyitozo aho iri gutegura shampiyona nyine, dore yuko kuwa gatatu abakinnyi bose bagomba ko basuye mu makipe yabo, bagomba kujya gufatanya na bagenzi babo kwitegura imikino ya shampiyona ndetse n'igihe journée izakurikira, kubera yuko journée izaba niyo izaba ari yanyuma, kubera ko bazahita binjira, tuzatwinjira mu gihe cyo kwibuka. Ubwo rero birumvikana hazakinwa journée zitarenze 2 muri rusange, kugira ngo twongere tujye mu gikorwa cyo kwibuka cyumweru cyo kuzaza twinjira mu cyumweru cyo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe Abatutsi muri rusange. Rero ubwo ngubwo ni gucyo bimeze. Ikipe ya EPR Football Club, umutoza Darikonovic, amakuru hari nuko umutoza Darikonovic imyitozo iri kwera muri equipe ya EPR Football Club atarimo kuyikoresha, ntago ari kuba ari mu myitozo, ahubwo umutoza wa fitness n'umutoza wangirije nabo bari gukoresha imyitozo, dore yuko n'umutoza w'abazamu ari muri equipe nationale Amavubi. Rero muri equipe ya EPR Football Club ni amakuru ahari, birimo kugenda bivugwa ari byinshi, ariko dushaka kugira ngo mu gitondo murabizi neza ko tubaye ikiganiro kirambuye twitereka muri equipe ya EPR Football Club, tukababwira ngo bimeze bite. Niyo mpamvu dushaka kugira ngo amakuru menshi cyane turaza kuba tuyabahereza mu gitondo rwose. Ikiganiro kiraba cyari kimeze neza cyane, tubabwira dosiye y'umutoza Darikonovic w'ikipe ya EPR Football Club ukomeje kugenda atagaragara mu Rwanda, kandi abayobozi atarabasabye uruhusha muri rusange. Niyo makuru ahari, ariko abayobozi ntibabigira confirmed muri rusange. Dosiye ya Richmond United ndetse n'umutoza byifashe bite ku mutoza wa Ghana? Yavuze yuko atibaza impamvu Richmond United adakinishwa n'uyu mutoza Darikonovic, kandi muri gahunda y'ikipe ya Ghana bamufiteho gahunda ikomeye cyane. Reka tugeretse turebe ese bizabishira he. Mwese twabanye mukomeze kugira byiza, turabakunda cyane.